Uko wamenya aho telefone yawe iri mu gihe bayibye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ki twabasha kumenya ahantu telefone yacu iherereye mu gihe babashije kuyitwiba. Abantu benshi bakomeje kugenda bansaba ngo nzabakorere video ibereka uburyo mu gihe batwibye telefone, uburyo ki twabasha kumenya uwayitwibye, ahantu aherereye, cyangwa se ahantu telefone yacu iherereye mu gihe babashije kuyiba. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo bwiza wabasha gufata umuntu wakwibiye telefone, cyangwa se ukabasha kumenya ahantu telefone yawe uwayibye ahantu ari, cyangwa se ahantu iyo telefone yawe iri. Nta kindi urakora rero, urafungura application yawe ya TikTok, hanyuma uze muri account yanjye, ni Darius Stage, hanyuma nurangiza ukande hano handitse YouTube. Dore ngiyi video.